See you again. I want to run away to you. Nta nubwo wanatanga agahenge, Mana. Ukomeza unkurura, umuntu ashaka gusinzira. I wonder, when will I return? Be chou. Wambaye umugore kuki? Buri munsi ndakubwira ndananiwe, buri munsi mvuye mu kazi naniwe, urabizi, ntaha nijoro, sibyo? Nkazinduka. Urashaka gukora iki? Ese waba uzi inshingano z'umugabo mu rugo? None se ni buri gihe? Tekereza nyine. Cyangwa uzi ngo kuzuza inshingano z'umugabo ni uguhaha, ugakoresha imisatsi, ugakoresha inzara z'umugore, ukishyurira abana amashuri? Uzi ngo ni ibyo ngibyo? Ariko nabyo biri mu nshingano. Hanyuma se ikintu cyankuye mu rugo nyamukuru ni iki? Ni ibi. Naje kujya nirwa ndyamanye nawe bugaca ijoro ryose, ukagenda ukwezi kugashira utanankoraho. Sinkubwiye, tegereza, ushobora kuzagera off nkaza no kureba. Ariko umuntu nta off, umuntu nta, sinzi mbese, ntabwo wumva ko nshobora kuba nananiwe? Uba wananijwe, ariko ni iki? Ijoro ryose ntabwo waraye uruhutse. Nimba wageze aha saa 4, sibyo, ugahita ujya muri douche, ugakaraba, ukaryama, ukaza ukaryama, ubu izi saa 1:30 ntabwo wananiwe? Ntabwo amini, ntabwo waruhutse? Mbese Ubwo urumva nyine tuvugisha. Nduhutse saa 12, ndaba ngiye mu kazi, ubwo se ndyama amasaha angahe? Cyangwa se unca inyuma? Ninde uguca inyuma? Mbimenye. Ninde uguca inyuma? None aho utanca inyuma ni nimba udashobora na rimwe kumva ko ugomba gukumbura umugore wawe. Nese niba mukumbuye, ushobora kuba unkumbuye njye, ariko ndumva naniwe, mfite umunaniro. Ah, oya, bivuge neza, ushobora kuba unkumbuye njye ntagukumbuye, ni ibintu byumvikana. Ibyo ntabwo njye mbivuze. Ukunda uyu mugore wabaye ute? Chéri, ureba ibi bintu buri gukora, utajya ukwezi ntigushize, ntikurenzeho iminsi igera muri 4, umbwira ngo ejo, ejo, ejo. Hanyuma se da? Nese ejo bundi ntabwo nari ndwaye? Se nabikubwiye? Uyu munsi Wari urwaye ndananiwe iki? rero. Wari urwaye iki? Numvaga mfite amavunane, bya bijimu nagiyemo cyagiye. Ese ubona njye ntabwo ukeneye? Ntabwo uzi ko mfite umubiri? Nese njye singukeneye? Ibaze kwifuza umugabo wanjye twashakanye, kumwifuza ndarana nawe. Huh? Ese chéri, basi nimba hari ikibazo cyangwa ikosa dufitanye, ndabizi ko Ntaryo. None se kuki uri kumfata muri ubu buryo? Nyine nanjye nabikubwiye, umuntu akubwiye ngo arananiwe, arananiwe, c'est tout. Uzi ko utanatuma umuntu asinzira? Sinzira se kuko nimba nasinzira Pfa umubiri kugera mu ntabwo buriri urara undya. Pfa kugera mu buriri ugakurura, pfa kugera hehe ugakurura, wa mugore. Umubiri ntabwo uba waraye undya ngo ndi umugore, ngo ndubatse. Use nta niyo n'indaya zijya gutega ku muhanda. None ushaka kujya kwicuruza? None se urana amaherezo arayahera? Tuza, Urabona none amaherezo se- araya, umubiri uraryana, chéri wanjye, urabizi ko ntajya mva hano mu rugo. None se ni buri gihe? Mbere ukiri umukobwa wabikora, urabikoraga noneho cyane, tubyumve, ntabwo wihanganaga. Ubu se ntabwo wakihangana uri umugore? Nagize kwihangana ndi umukobwa, ngire no kwihangana ndi mu rugo rwanjye, sibyo? None nkora iki? Icyo nshaka sibwo ntabwo uri kucyumva, uri umugabo wanjye. Wa mugore, wakwihangana, nakubwiye ngo ihangane, ndananiwe. Basi mpipi zarimiye, nurangiza ugende. Toka ahubwo kanjye kwiyambara. Nijya uri kubwira ngo toka. Buri munsi uhora umbwira. Ndigushaka. Ndekura. Nanjye ndi kumva. Njyewe urambwiye ngo nigwa mu ndaya, ndekura, ntazijyamo, ntazijyamo, ibyo Ntabwo birakureba. mubwiye ngo ujya mu ndaya, ndakubwiye nimba unyima ndi umugore wawe. Ujya mu Ubwo ndaya. ujya gupipiza hanze. Hehe se? Mbese ubwo ntabwo biri kumvikana? Okay. Ndekura, njya koga. Ngaho nyine nyumva. Asi ntabwo ubona n'amasaha yageze? Ibyo bigezo nabyo, noneho nijoro iyo nkoraho nari no gukiza umuntu cyangwa ngo ni intoki. Koga ahubwo. Injaba nsigaye nkukoraho ukumva ko ndi kugukoza injaba. Good, ihute rwose, jya koga. Umugore. Run away to you. One must wonder. Gusa turi mu bigize. Ndi gukora amasuku, ariko bose iriya modoka yawe nayo nayogeje byose na mbese Maze wayashyize muri douche? Byose nabisoje, ntugire ikibazo, nabisoje ibintu byose Nta kibazo, ubwo reka nyarebe, nta kibazo, komeza ukore amasuku. Yego. Ngo Straton. Ndakumva, mabuja. Waje tukavuganaho gashyashya. Umeze ute? Nshaka tuganire gakeya. Ese kutamubwira ukuntu akazi bigenda, ubona bimeze bite? Wa mwawamboneye umwanya uraza kumbaza se, sinakubwira ko mwebwe ntabwo mbizi mbese. None se Straton, Yego. utajya umbwira ukuntu akazi kameze ni ukubera iki? Warabimbajije sinakubwira, cyangwa muba mwibereye mu byanyu mwigize bye. Uzajya umbaza nzajya nkubwira, mabuja, uretse ko ni ibisanzwe, ni ibisanzwe. Se Straton, ubundi ugira umukunzi? Wo mu cyaro se, mu cyaro, mabuja, nawe ntukambaze ibintu nk'ibyo ngibyo, dore mu cyaro haba bahari. Bamwita Haba buki hari. se? Arahari, ariko se ubwo wambaza ngo mfite umukunzi? Nyine impamvu nagira ngo nguhe nk'amafaranga umwoherereze, umugore agafata, aboneka afite umusheri uri i Kigali. Carolina se wanjye, wawugize neza, wawugize neza pe, umpaye udufaranga. Urabona uriya mushahara mu mpemba nawo ndabika ntibikunda, ariko uyampaye nyine se, ni iyihe mpamvu se wampa amafaranga nkamwohereza? Uyu si ibisanzwe ni kugufasha, ariko hari ikintu nendaga kugusaba, ntubyumve nk'ubusazi cyangwa ngo uvuge ngo ndi nyoko-buja. Mabuja agasara se? Ntabwo mabuja wanjye yasara we. Bwa promise kuri bunyumve. Imodoka ndayoza, amasahani ndayoza, ndateka, ndagira ngo mbwire no kwikorera moto ndayikorera gede, urabizi. Nshaka ko tuzajya njye nawe turyamana. Mabuja, Nshaka ko njye nawe tuzajya dupipizanya mu gihe umugabo wanjye adahari, ukiyumva nk'aho uri umugabo wanjye. Ibyo bintu nkabitinyuka kandi? Ni ibintu bisanzwe, ariko wowe iyumve muri wowe ko ari ibintu byoroshye, ari ibintu bisanzwe. Mu gihe uzi neza ko umugabo wanjye adahari, icyumba cyanjye kijye kibazwa nk'aho ari icyawe. Mugabo yanyica, mabuja. Se Straton, ndi nyokobuja, sinjye wakwangaje se kuza hano? Naranabigushimiye. Okay, uko tuzajya turyamana, listen, uko tuzajya turyamana nzajya mpita nguriza 50,000, sibyo? Ese amafaranga 50,000 ntabwo uba kumva ko ari menshi? Nzaguhereza 50,000, ufatemo make wohereze mukecuru mu cyaro, andi uhereze Carolina wawe, andi usevinge. Ngahe zenda niba tuzaryamana inshuro zingahe? Enye. Ibiryo bya bosi, nge nkakubomora nka nge bosi rero, mabuja. Umva ariko wakwitonze wewe, ibintu ndabizi ugutekereza ngo bosi ngiki ngo ubwo bizasaba ko tuzajya tubikora adahari, kandi nza making sure ko umutekano wawe umeze neza. Okay, basi reka nkunyuremo, nawe si uri mukuru? Imyaka ndayifite, 37 irashize yagize, dore ako kuryamana nawe rero buriya mugabo 37. nabonye yazandasa. 37 urayifite? Ibyo ndabishoboye, kuko twe ntabwo Ese ko numva ahubwo ufite imyaka myinshi, si waba utari umugabo wanjye? Ntabwo, uretse ko nta sosi tunywa nziza, nta mbuto nk'izanyu, ariko nge ntako aha. None wumva nyine Uretse nkubwire. ko Sibyo? Urabona umugabo wanjye, subizi ko ahora yagiye amasafari n'iki. Ndabizi cyane. Ntabwo ajya Ndabizi ambonera ibyo umwanya. ngibyo. Ariko Nabyo se urabizi se? tuzagenda Nyine nabyo urabizi ko atajya ambonera umwanya, nyine ngo twubake urugo nk'abashakanye nawe, sinzi niba bitari. Ntabuja, tugende urebe se ko nubwo mfite ubwoba kandi ibyo bintu numva natabikora, ako twagize. Twagenda tugatesitinga. Wa Sibyo? mugabo Werega azanyica, ntugire ikibazo, wa njye mugabo nzajya nkumenyera buri azandasa, kimwe. urutwe rwanjye azarumena. Ujya ariko humura, none se sinjye uri kubigusaba? Kandi nzanakuvuganira, haramutse hagize ikiba njye nakuvuganira. Izo nshingano nzifate, njye nzifate. We byishyire mu nyine, wumve ko ni ibintu bisanzwe, ntuzajye umbona nkaho ndi nyokobuja mu gihe Ntabuja, turi mu cyumba, jya umbona ibyo bintu njye ndabishoboye. Ngansezeranya ko ugiye kujya unkorera umuti aho umugabo wanjye atari ukahaba. Hatazamo ibintu byo kumena n'umutwe wanjye, gusa ndabishoboye. Ariko urumva nawe bosi, amakamera ki? Ujya hano mu cyumba nta kamera zibamo, aho tuzirinda wenda kuba twabuganira ibintu bitagize. Hariya kuri gate, mu gikari se, ariko mu cyumba nta kibazo. Wabyemeye? Reka turebe ibyo ari byo. Ngaho tugende rero. Ntawe Se ko mbona ushaka. ufite ubwoba? Rega n'igihe uri kubigusaba, wowe yumvemo nk'aho ndi Carolina wawe, uwo mukobwa mukundana, ntiwongeye gufata nk'aho ndi nyoko. Sibyo? Ari ku rwego rwanjye, ntabwo ameze nkawe, ntabwo Oya, ameze we ntugire gutyo. ubwoba, sibyo? Ni jyewe uri Ntabwo. kugusaba yuko tuzajya tugira gute, turyamana. Ntugire ubwoba, sibyo? Ah, ibyo ari byo. I miss the vivid memory. Daydream my way to you. Mabuja, si uko kubeshya pe, umugabo wawe yari yarakubangamiye cyane cyane. Uzi ko njye najyaga numviriza nkumva ibintu byose ntabwo uri kubikora neza, ariko njye nubwo wenda biteye ubwoba, hari igihe azandasa, ariko njye ngomba kugushimisha. Mabuja, mva nkubwire, haba mu ntebe uzajya umpa, haba muri salo uzajya umpa, haba mu gikoni umpe, mvura imisonga yose. Ntabwo uriya mugabo ashoboye, ntabwo ashoboye. Ngenza. Strato, hano wabaye iki? Ejo nari ndi gukata amanyama ndikata, ariko ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Mabuja, ntukanyiteho cyane, ntuka Ese kutabona ngo tujye kwa muganga? Rega ushobora no kugira Ni izindi gato, ngaruka. ni gatoya. Kandi njye icyo ibanze njye nshaka kubanza gukora ni ukugushimisha, nkakuvura imisonga yose umugabo wawe yaguteje. Iminota 2 akaba njyewe mfite imbaraga, nzakuvura. Ahubwo ikindi kintu utazi ni icy'uko Kuri Strato, nawe uvuga utanyigira cyane. Rega jya umenya ko ndi umugore w'umugabo, nubwo ugera hino usubira aho wari wicaye. Se hari ikibazo se? Uzajya unywa buri kanya, uzajya Siko ubimenyereza nawe rero utangiye kugira ngo kwigira umere nyir'urugo. neza, Mere neza. umushimishe. Byarangiye. Rega gukora kamwe ku munsi biba bihagije. Ku munsi umwe? Buri munsi, nk'iminsi nk'ine byibuze tubikora buri munsi, mu ntebe, muri salo, mu cyumba, ahantu hose, chérie. Ah. Ngo chérie? Ntabwo Strato. Hari ntabwo ari ngombwa ngo unyishishe. Hari ibintu nge mbona nkabona ntabwo kuba uri kumwe na boss akagupfusha ubusa akagera gute. Nge nzajya nkupipiza buri mwanya, haba mu cyumba, haba muri salo, haba hehe. Mabuja, ntukagire ubwoba. Ahubwo hari ikintu kimwe nshaka kugira ngo nge nkwisabire. Boss mbona azandasa umunsi umwe, wahita tukazijyanira njye nawe, tugacikana, tukigendera. Kose kamubazi nawe ikibazo kimwe, ibi bintu ni iki? Ndagushimisha njye, ni njye ari Ariko nkaho nkunda umugabo umugabo wawe. wanjye. Uramukunda, ariko ntabwo Ako ntabwo uri umugabo wanjye. Ntabwo azi akazi. Njye ndagupipiza muri WC, mu cyumba, mu gikoni, urishima, ndagushimishije. None ku why not tutajyana se? Mabuja, iki kintu ngomba Ariko uzi kukigusaba. neza ko uri umukozi wanjye. Ibi bintu ni serivisi njye nagusabye, kuko umugabo wanjye atabikoraga, yabaga ndatira ngo nagiye mu kazi. Si wabyumvaga nawe? Yego. Ngo ari mu kazi, akazi ariko yashyize imbere. Ariko nkunda umugabo wanjye, ndanamwubaha. Akagupfusha ubusa. None se ibyishimo uzabikura hehe? Agiye kuzikosora, akazi reka gase nakagabanyuka. Mabuja, njyewe ibintu nkukorera ntabwo bigushimisha. Buri munsi, buri munsi, buri munsi uhora umbwira ngo birashimishije. Ndagupipiza ukanyurwa. Ndagira ngo ducikane, turekane na boss. Umunsi umwe mbona azandasa njyewe. Uzanungisha iki? Uzanungisha iki? Gusa ibyishimo, wowe upfa kuba wabibonye ibyishimo. Reka njye nawe tubipange neza, Ntabwo twiциkanire byakunda. icyo Ahubwo kimwe uzaceceke. dushaka. Ibi bintu ndakwinginze, umugabo wanjye Oya, atazigera abimenya. ntabwo Ikindi kandi twakwihuriza. ndagira ngo tu Ubwo ntabwo ari wera. Ese chéri, wakinjiye ukomanga iwawe? Siko hari hanze gufunguka, ubundi bimeze bite? Hmm? Hanze gufunguka, meze uteze? Meze neza, chéri wanjye. Kabisa meze neza. Ndananiwe, ndananiwe cyane ariko. Kutahise kare bite, ko waje utampamagaye kandi nsanzwe menyereye ko umpamagara? Uri sure? Yego. Umunsi numvaga, mbese numvaga nyine nshaka kugutungura, ariko uretse rata ko nari nje n'aya modoka y'akazi. Nsigaho ku muhanda, Ese mpita ninjira. mama. None se chéri, wagiye ugakuramo inkweto hanze, ukinjira ukazisiga mu gikari? Oya, ariko kandi mfite umugore nawe rero, uyu mugore wanjye kandi ngufite, rero njye kubyikorera. Ah, nta kiratara nabikora ariko. Reka ahubwo nze mpamagare. Ese wamugana yate? Ndashonje. Yatetse, biri ku meza, humura. Oya, ngiye kumubwira agire andebera ariya mazi yo muri douche ya ndashyushye. Ejo narafunguye yanga kugira. Nari Nari namubwiye namutumye, nari kandi yambwiye ngo araza kure. Nyine namutumye, ntabwo ari hafi, amureke, nta kibazo, uramuvugisha aje. Kandi twumva aho. Oya, ni ukumuhamagara kugira ngo arebe. We umubwire abitegure. Uziko ya myenda nari namuhaye yo gufura, ahubwo yayifuza. Nari namutumye kwa Kazungu no kwa Makore. Phone ye ubanza ntayiriho. Ese ya phone ya Strato, ariko nono. Chéri, nyine nari nayimucomekeye, urumva impamvu nayicometse hano? None se acomeka mu Shagiye cyumba? Mu cyumba prise ye yapfuye, arambwira ngo gute ntamucomekera kugira ngo abone. Ariko ahari ntabwo, ariko akamubaza, ubu prise zose dufite muri uru rugo hano mu cyumba niho gucaginga? Yime njye kumwiyama n'ikindi gihe. Kanyiguhereze rero. Yime nyine iri. Eh? Iki ariko ndi kurota, ndeka uri gukora iki hano mu cyumba? Nakoraga amasuku, uretse ko Ziba. bose. Aho niho wakorera amasuku? Ibi bintu njyewe nari nabitekereje. Iki hano no kwa Kazungu, ariko ndi kurota, niho kwa Murokore yambwiraga, kwa Kazungu yambwiraga. Wewe. Wajya kugura ibirayi. Aho gute ko naherutse no Mbwira, ndi kubaza wowe. Hano niho wambwiraga kwa Kazungu, kwa Murokore? Njye namutumye kwa Murokore, wagize aho ngaho gute? Nagiraga Ntabwo nari nzi ko Ah, uciriritse kuri uru rwego. Nakoraga. Ziba, ntongere kuvuga, ntongere kuvuga bitaba nabi. Ariko abitwa buri muri salo, ngwino hano, iravuga muri salo. Hanyuma nawe ndaje ibyawe njye nawe ngo turabisubiramo. Gira vuba, vamo aho ngaho. Uzi ko ntari nzi ko nciriritse kuri uru rwego n'umukozi tu? Ubwo si ubwa mbere. Mukubite, sinzi ukuntu. Dore muri salo, dore muri salo. Hanyuma nawe ndaje. Umva nyine nkubwire, chéri. Ziba. Nyine umva nkubwire ngo usobanurire. Wowe garuka hano tuganire, icara hano nyine tuganire, ahubwo si uri umugabo wanjye. Urashaka kumbwira iki? Wakicaye aha ngaha. Gira vuba. Ye baba we, ako ndi kurota. Mbwira, gira vuba, gira vuba. Nyine chéri. N'umukozi mu buriri bwanjye. Ibintu byose reka, umva nyine. Ariko wanza ndi kurota Ngusobanurire. gusa. Byose nyine ni njye wabimusabye, wararengana. Ninde wabimusabye? Wowe? Ni njye. Wowe zera. Kandi byose byatewe n'uko nta mwanya wajyaga umpa, si woraga undatisha akazi, undutisha akazi. Rero umukozi wanjye niwe muntu wenyine wabashije kunyumva, niwe muntu Kugukemurira wambaga ikibazo. hafi, yego. Nk'umuko None se uba uri nkawe wari kubigenza gute? Njye nanjye rega ndi umuntu. Mana. Uramara ukwezi ntushaka kunyikoza, sibyo? Imana indinde gukora nabi kandi ime kwihangana, kuko ninkomeza kugira umujinya Ngaba Izina ry'Imana sireka. urambona. Nyine nanjye nitaye, none Izina se ry'Imana, utaha ujya hehe? Utaha ujya hehe? Ntacyo, reka nyine ngende, none se simfite Urajya hehe se? umugabo. Icara, urajya hehe? Urajya hehe? None se ntagenda niba mfite umugabo, umugabo akaba ataganira nanjye n'umunsi n'umwe? Umugabo wanjye twari dushobora no kumara amezi 2 atanambaza ngo waramutse gute, sibyo? Buri munsi umbwira ngo ufite akazi. Ndi nyine ndi umugore wo kuryamana n'abakozi? Reka ngende njye. Nibyo byaguteye gushaka umukozi? Kanitahe, none se ubu nari kubigenza gute njye? Zera, reka twumvikane. Bon, ibyo nyine, ibyo byo ndabyumva, byanciyeho kubera akazi, kubera nyine stress z'akazi, Nyine kubera ndi umuntu wo kurutisha akazi. Ese chéri, utekereza ko nyine nta kazi nari mfite? Ndabyumva. Ko nicaye hano mu rugo se Ariko kubera urugo rwawe nkareka akazi, nuko ndinjiye ikigo. Ushobora gutuzanya kukubwira, noneho amakosa yose uyanyegetseho, nakubwiye ngo Ntabwo na n'ubu urumva Ndabizi. amakosa ko ari wowe byose nyirabayazana. Iyo uba waranyitaye nk'umugore wawe, ntabwo njye nari kujya kwijandika kuryamana n'umukozi wacu, sibyo? Nimba na n'ubu utarumva ikosa ryawe, ndagiye. Uretse, uretse, uretse. Ndagiye. Icara. Ariko nakubwiye ngo chérie, babarira. Niba ari ikosa nakoze, nabyumvise, numvise n'icyabiguteye, sibyo? Si ni umugore mubi wo kuryamana n'umukozi. Ariko ndabizi. None se reka mubaze, ku buryo basi se kugira ngo umpime wari kuryamana n'umukozi? None nari kujya hanze mu bagabo b'inshuti Ntugiye kwa petit frère, ntugiye mu muryango, ariko byibuze Bwari baze kujya mu muryango. umukozi. Nibwo kabi. Yego, umukozi niwe muntu wenyine nabona ushobora kunyumva kandi akanyubaha. Niba se uri umugabo wanjye wanyishakiye utanyubaha, ninde wundi wo kunyubaha? Ninde wundi wo kungirira impuhwe? Undutisha akazi, amamisheni yawe, ibintu byose. Ndabyumva, ikosa ryagiye kuri njye, ariko reka nkubwire ikintu kimwe. Ngiye kuguhitishamo ibintu bibiri: turamwirukana dutangire ubuzima bushya, cyangwa urumva turi bubigenze gute? Ariko njye proposal yanjye niyo ngiye: tumwirukane, dutangire ubuzima bushya. Ariko ntumushinje amakosa. Kuko ntabwo yaguma hano ready. Ejo ninjya muri mission bizagenda bite? Ntahagume, nta kibazo, ariko basi umuhe udufaranga two kumusezerera. Amafaranga y'iki? Kandi ibyo yakoze Y'iki se? ntibihagije? Agiye Ariko ntabwo ni igihe wabimusabye, chéri wanjye. Noneho tunamuhembe rero. Umuhembe icyo agiye guhagira. None se uramwirukana ntamerekeza, ntaki? Yakoze akazi k'ubutwari. Okay. Kandi nkubwiye ko Mwirukane agende, nta kibazo, ariko nsezeranye ko nawe ugiye kuba umugabo w'umutima, umugabo wuzuza inshingano ze mu rugo, utari umugabo wo kumva ngo wambaye ipantaro n'umukandara ngo wumve ubugabo nawe burangiriye, kumva ko ufite ubwanwa ngo wumve ubugabo nawe burangiriye. Nimwe mudushora mu busambanyi niba uri None ubwo none ako chérie, ubwo nuko nguko ubirangiye, uranyimyoje tu, ndaciriritse. Ntabwo Waranciriritse. wibuka harya umbwira ngo ndi kugukozaho injaba njyewe? Ahubwo ntabwo wumva ko ukwiye kunsaba imbabazi? Nanjye Yego, nanjye nakubwiye. nakosheje, nihoreye nabi pe, umbabarire, ariko si wowe Sawa, ntiwansaba sawa, imbabazi. Sawa. Tugiye kumwirukana, ndakwibomba 100, tugiye kumwirukana. Urabimpa? Ndabiguha nyine, umuhemu nka sinkani, simbizi. Njyewe ibihumbi ako si umugabo ayanywa Ariko ibiki? Unywa ibiki? Uyafata uyamuhereze. Njyewe 100,000, 100,000 se byamfasha iki? It's okay, it's okay. Genda uyafata uyamuhereze It's okay. nkawe Birangirira, igihugu, birangirira. umusezere. Atahe, dutangire ubuzima bushya. Urabinyemereye? Nawe bansaba imbabazi Okay. by'ukuntu wanyimye agaciro nk'umugore mu rugo. Mbabarira, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Urabyemeye? Turamwirukana, dutangire ubuzima Genda bushya. umwirukane. Ariko nyine turatangira ubuzima bushya. Nakubabariye Ntabwo kuko uri uzongera umugabo wanjye kumbabara. kandi ndagukunda. Sawa, nta kibazo, sibyo? Genda umwirukane nyine, genda, sohoka nyine ujye kumwirukana, umusezerere. Nta kibazo.